barinjira ngo batunganye inzu y'Uwiteka nk'uko itegeko ry'umwami ryategetse rikurikije ijambo ry'Uwiteka. Nuko abatambyi bajya mu mwinjiro w'inzu y'Uwiteka kutunganya, basohora imyanda yose babonye mu rusengero rw'Uwiteka, bayigeza mu rugo rw'inzu y'Uwiteka. Abalewi baherako barayenda bayijyana ku gasozi, bayigeza ku kagezi kitwa Kidironi. Twakira ijambo ry'Imana. Amen. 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 Nuko abatambyi bajya mu mwinjiro w'inzu y'Uwiteka kuwutunganya, basohora imyanda yose babonye mu rusengero rw'Uwiteka, barigeza mu rugo rw'inzu y'Uwiteka. Abalewi baherako barayenda bayijyana ku gasozi, bayigeza ku kagezi kitwa Kidironi. Aya magambo ni amagambo menshi badusomeye, ni menshi ariko ni amagambo nifuje ko bayasoma kuko kugira ngo mubashe kumva icyo Imana ishaka kuvuga uyu munsi, nifuje ko muyumva yose nk'uko bayasomye. Ariko impamvu mvuze bwa nyuma, bamwe bagejeje inyanda hariya hanze, haboneka abandi nanone bafite iyo nyanda bayijyana kure cyane y'aho ngaho. Birakana mbese ko burya buri wese akwiye uruhare mu murimo w'Imana, umuntu wese agakora ibye. Bamwe bageze imyanda hanze, abandi bayivana hanze bayijyana kuyijugunya kure. Birakana ko mbese tukwiye kujya tumenya uburyo kuzuzanya mu murimo w'Imana. Bamwe bakorera bimwe, abandi bakora ibindi, noneho muri rusange basanga ibintu bigenze neza. Yesu ashimwe. Ijambo ry'Imana uyu munsi ni ijambo ryerekana umugabo w'intwari witwa Hezekiya, warwanye ishyaka ry'umurimo w'Imana. Mu gihe abamubanjirije bo bakoze ibintu bidashimwa n'Uwiteka, Hezekiya we yaje akosora ibintu kandi ashyira ibintu mu buryo. Hakwiye kubaho abantu no muri iki gihe cya none bashyira ibintu mu buryo. Umurimo w'Imana bigira ukwapfana hirya no hino, hakwiye kuboneka abakozi b'Imana bahaguruka Hezekiya, bagahagarika gahunda mbi iboneka mu murimo w'Imana, bagashyira ibintu mu buryo, bagatunganya inzu y'Uwiteka, bagatunganya umurimo w'Imana. Uyu munsi tugiye kwiga ibintu bikomeye. Ijambo, umutwe w'ijambo Imana yampaye uyu munsi ni umutwe w'ijambo uvuga ngo guhakwa ku Mana. Guhakwa ku Mana, ahangaha nibyo Hezekiya yakoresheje, ariko mu magambo ye hariya twasomye ku murongo wa cumi haravuga ngo nuko nagambiriye gusezerana isezerano n'Uwiteka Imana ya Isirayeli kugira ngo uburakari bwayo bw'inkazi butuveho. Aya magambo ni amagambo akomeye cyane, ngira ngo umuntu wese uzi ubwenge yahakwa ku Uwiteka, umuntu wese uzi ubwenge yahakwa ku Mana, kandi Imana yacu ihakwaho bigakundwa. Imana yacu nubwo igira uburakari bw'inkazi, nubwo ihana, nubwo igira umujinya mwinshi, ariko Imana yacu umuntu yabasha kuyihakwaho ibintu bikajya mu buryo. Imana yacu ihakwaho bigakunda. Hezekiya aravuga ati habayeho amakosa akomeye cyane, ababanjirije ibintu barabizamije,
none igihe cyo ngiye gukora yewe ngiye guhaka ku Uwiteka abwira abakozi b'Imana abwira abatambyi n'abarewe no bose ati nyamuneka nimuzi yaravuze ngo bana banjye ubundi yari mutoya we kubera ko yari umwami bazafite uburenganzira bwo kuvuga ati bana banjye kuko mu batambyi ni bakwari bamwe abamurusha imyaka yenda ariko kubera umwanya afite w'ubwami yabwiye abo bose ati bana banjye ndashaka umukora umusubiza ibintu mu buryo abatambyi mwungire mukora umurimo w'ubutambyi abariwe muhaguruke mukora umurimo muhaguruke ibintu ndashaka kubintu bijya mu buryo abaha inshingano bavuga ati buri wese akore gutyo udakore gutya ndashaka kubintu biba bishyashya inzu y'Uwiteka inzugi barazikinze ababajije ndashaka ko zifunguka ndashaka ko ibintu biba bishyashya ibintu biba byiza Imana ikatwishimira atari kuko uko nsanze ibintu bimeze n'umujinya nsanze Uwiteka afite hatabeho guhakwa ku Mana turashize nibyo yavuze ahangaha aravuga ati nicyo cyatumye uburakari bw'Uwiteka buba ku Bayuda n'ab'i Yerusalemu akabahana ngo bateraganwe hirya no hino bakaba ibishungero by'imyozwa nk'uko namwe mubirebesha amaso yasanze byarazanjye ndetse akomeza rero akavuga ati dore ibyo byateye ko ba data bicwa n'inkota kandi abahungu bacu n'abakobwa bacu n'abagore bacu baba abanyagano mbese yasanze igihugu cyarapfapfanye hari abantu bafata ubuyobozi ariko bagasanga ibintu byarapfapfanye ari gutangira bundi bushya ese icyo yasanze ibintu byarapfapfanye agomba gutangira bundi bushya ndamushima cyane kandi Imana yaramushimye cyane kuko Hezekiya muzi ko ageze mu gihe cyo gupfa yibukije Imana ibintu bavuga ati ku Mana kuko napfuye koko yibuka ibyiza nagukoreye basi yibuka ibyiza nagukoreye rwose utume mbaho reka mbeho rwose nongere nkomeze mbeho kuko urabona ko nagukoreye ibintu byiza yibutse Imana imirimo ibyo yakoze Imana ituma umuhanuzi ati genda umubwire ko mwongere imyaka yo kubaho 15 ko yaranejeje hari ibyo yakoze byanejeje mujye mugira ibintu mukora mu buzima bwanyu binezeza Imana uzibutse Imana mu gihe byakomeye kuko Imana ibuka cya gihe nanjye ko ntahakubereye ibuka cya gihe Imana ko nakuvugiye ibuka cya gihe Imana ko hari igihe nagwejeje icyubahiro mu bantu bakurwanya ibuka cya gihe Imana mujye mugira igihe muzajya mwibutsa Imana ujya kubaho mu buzima udafite akantu na gato uzibutsa Imana ibintu byakomeye kuko nkuko babitubwiye mu ijambo ry'Imana habaho umunsi mubi nyine umunsi mubi nyine iyo waje ngira ngo ufite ibyo wakwibutsa Imana wabivuga kuko umunsi mubi nyine iyo waje umunsi mubi iyo waje uba waje nyine kandi umuntu wese agenda agira umunsi mubi mu gihe cye ashobora kuba umunsi mubi ku muntu giti cye ashobora kuba umunsi mubi ku rugo rw'abantu bashakanye hashobora kuba umunsi mubi ku gihugu hashobora kuba umunsi mukuru kuri church umunsi mubi ujyuza ariko iyo wibutse ko hari ikintu wakoreye Imana ushobora kwibutsa Imana kuko Imana ko byakomeye koko ariko ibuka basi ibuka cyaje Imana mujye mugira ibintu muzajya mwibutsa Imana uyu munsi rero tugiye kwiga ijambo ntabwo rutinde ariko ni ijambo rikomeye cyane ijambo ryo kumenya guhakwa ku Mana Hezekiya aravuga ati uko nsanze ibintu bimeze nuko Imana mbona ifite uburakari ngiye gukora isezerano n'Uwiteka Imana ya Isirayeli kugira ngo uburakari bwayo bwihaze bwe gute butuveho iyo uburakari bwaje bw'Uwiteka bwaje ku muntu ushobora kuvanwaho gukorana isezerano nawe amen kandi mujye mubona ko iyo ibintu byakomeye abantu bavuga bati reka twumvikane abantu bakaba bakora mbese hakabaho kuvugana bavuga bati iyo se bavuze ati nubona utewe ati mbese ubona umwami wabonye atewe n'igihugu gikomeye kimurusha ingufu aho kugira ngo abaturage bashire yavuga ati reka nohereza abantu basaba imishyikirano numvikane n'uriya muntu
aho kugira ngo igihugu giterwe aho kugira ngo habe ibyago bikomeye abantu bange bashire ibintu bisanyagurike n'iki byose hakabaho aha ngaha yashavuze ati uwiteka afite uburakari bwinshi ku bwoko bwe ngiye icyo ngiye gukora nta kindi ngiye guca bugufi muhakweho mubwire ko nshaka gukorana isezerano nawe burya imana hari ukuntu ijya kumera nk'umuntu imana iyo uciye bugufi ugaca bugufi ukavuga uti nkurikije ukuntu mbona imana imeze kushobora gusa nk'ubibona reka nce bugufi nyihakweho burya bijya bikunda kubaho kumana imana ikisubiraho Ezekiel aravuga ati ngiye gukorana isezerano aha ngaha isezerano umuntu ashobora kubivuga mu buryo bumeze gutya habayeho indahiro habayeho indahiro habaho no gusezerana Ezekiel akoresha ubwo buryo kugira ngo ahoshe uburakari bw'imana ariko hari ibyakozwe yategetse bari abatambyi n'abalewi kugira ibyo bakora kugira ngo iyo gahunda ijye mu bikorwa inzu y'imana yongere ibe inzu ikorerwamo imirimo yayo ngo bari barafunze inzugi z'urusengero ndetse hari n'aho twasomye bakoze ikintu gikomeye ngo bazige n'abatabazi hari igihe mu buzima bwacu tujya dukinga inzugi z'imitima yacu tugakingirana imana Ezekiel ati mufungure inzugi ubwo ndikubabwiriramo namwe hari abantu bagiye bakinga inzugi z'imitima yabo imana ikaguma hanze uyu munsi mukingura inzugi hari abantu bagiye bazimya amatabaza yo mu bugingo bwabo amatabaza yakaga uyu munsi akwiye kongezwa Ezekiel ati bigomba guhinduka mukingure inzugi amatabaza yongere acanwe kandi imyanda yose iri mu rusengero mukijugunye niko byagenze koko kandi Ezekiya yagize ubwami bwiza yatangiye neza umurimo w'ubwami ibintu byose byageze kuko yatangiriye ku rufatiro rwo guca bugufi no gusaba imana ngo bakorane isezerano mbese nkuko bagwira yaravuze ati mana nemeye guca bugufi ndarahiye rwose nkoze amasezerano nawe ko tugiye noneho gusenga imana wowe mana yonyine ibigirwamana byubatswe mbere babisenyagure bavaneho tugiye gusenga imana yo mu ijuru gusa nubwo imana buriya hakozwe ibintu bibiri Ezekiya icyo yakoze ni ugutoza abaturage be kongera gukora worship kongera gusenga imana ya isirayeli yonyine kuko ntihari hanije imana nyinshi ibigirwamana mbese ubundi ntushaka kuvuga noneho Ezekiya ahisemo ko imana isirayeli ari igiye kugisengwa yonyine kandi akaba akoze isezerano n'uwiteka ati nta yindi mana ibaho nta wundi twemera ko ari imana ni wowe mana yonyine niwe tugiye gusenga nk'uko byahoze kugiye ku cy'ingoma ya dawidi imana yavuga iti shati ni byiza cyane noneho mumenye ko ari yowe mana uhari yonyine nk'uko murabimenye Ezekiya ati twabimenye ni wowe mana yonyine nta yindi mana tuzasenga ngewe n'abaturage banjye nta yindi mana tuzasenga muri iki gihugu wabimenye rwose wabimenye ko ari ryo mana wenyine nta yindi ni wowe wenyine Ezekiya akorera mu isezerano n'imana tujye kujya dusenga wowe mana yonyine ibigirwamana bari bisenyagura binagura imyanda barasohora mu rusengero bakingura inzugi amatabaza barayatsa abatabyi batangira umurimo wo gutanga ibitambo imirimo y'uwiteka kuri uwo muzi w'uwiteka yose yongera ijya mu bikorwa uwiteka avuga ati abantu kuva bamenye ko ari imana yonyine burya uwiteka akunda icyubahiro mujye muha imana icyubahiro cyane amen burya imana ngo tugire ibibazo bajya gukora ibyaha ubundi icyo tuba dukoze ni ukuvuga ngo ubusuzu bw'imana ni ukuvuga ngo nta mana ibaho nta buyobozi bw'imana ashaka ni njyewe ugomba kugira ibyo nshaka burya nyine imana wayivanyeho ariko iyo uciye bugufi ukavuga uti mana ndemera ko nabona nateshutse ndemera ko nakosheje nsabye imbabazi tunga umenye ko ndi imana umenye ko mpari burya burya imana ikunda umuntu wihana ujye mwihana icyo wasohokaga mu byaha nubwo tutabishyigikiye nabyo ariko niba wakiguyemo ihana birakemuka rwose yesu ashimwe abantu bazize kutihana niba wakosheje ihane
Imana yacu ni Imana ikunda guhakwaho. Imana yacu ni Imana ikunda guhakwaho amasezerano mashya kuko Imana nari nkosheje ariko muranye amasezerano nawe kuva none hasi nzongera. Uwiteka Imana yacu burakari bugira buti buvaho. Hezekiya avuga ati ngiye guhakwa ku Mana muri amasezerano nayo hari uburakari bwayo bw'inkazi buveho. Burya uburakari bw'Imana dushobora kubuvanaho dukoresheje guca bugufi no kwihana tugakora amasezerano mashya n'Imana. Uburakari bw'Imana buvaho. Uyu munsi twigana Hezekiya. Hezekiya yabikoze mu rwego rw'igihugu cyose kuko we ajya gutegeka kiriya gihugu nakiri mutoya nta byaha tuzi yakoze urebye ariko yasanze igihugu cyaramaze kwangizwa n'abamubanjirije b'abayobozi b'igihugu b'abami bituma we abona ikibazo ko kimeze noneho afata umwanzuro wo kuvana siteme y'agasuzuguro bari bafite ku Mana azana siteme yo kubaha Imana bahereye ku nzu y'Uwiteka bavanamo imyanda imitima yacu tuvanamo imyanda mu mitima yacu tujugunye tujugunye imyanda iri mu mitima yacu dute hanze abari hano nabo badufashe bajugunye kure dukwiye guhakwa ku Mana guhakwa ku Mana bijya bishoboka guhakwa ku Mana birakunda Imana ntabwo iguhora ko wakoze ibyaha ubona kutihana ihane kandi ntabwo uvuze ngo mukore ibyaha ariko niba wakiguyemo ihane urababarirwa kwihana kuva n'uburakari bw'Uwiteka kwihana bituma Imana icururuka ku mujinya wari yari ifite kwihana ni wo muti wonyine ku cyaha kwihana ni byo banga bakiri bakwiye kugendana mu gihe baguze ibyaha bakoga mu cyaha kwihana Hezekiya bakorana amasezerano n'Uwiteka habaho indahiro abo gusezerana asubiza ibintu mu buryo igihugu cyongera kiba igihugu Uwiteka afite n'ijambo Uwiteka yongera afata umwanya wa mbere mu gihugu Uwiteka yongera abona imirimo mu rusengero yongeye gukorwa neza Uwiteka abona inzu yayo yabaye inzu noneho ya worship Uwiteka abona inzu ye yongeye kuba inzu imuhesha icyubahiro Uwiteka urakari bwira gute uvaho inzu y'Uwiteka uyu munsi nkubwira n'umutima wawe umutima wawe niwe Imana ikeneye kuvanamo imyanda ukajugunya kandi aho wafungiranye Imana hose fungura Yesu yinjira kandi aho wajimije amatabazi ubundi Imana ikeneye kuba ifite amatabazi yaka igihe cyose ariko hari igihe tuyahuha akazima iyo amatabazi avuyeho hasigara umucyo hasigara umwijima mureke twatse amatabaza mu mitima yacu hongere hakiri kandi imyanda irimo tujugunye hanze hanyuma Uwiteka yongera twishimire kandi uburakari bwe buveho mu izina rya Yesu mwami Yesu turagushimiye kuri ijambo ryawe dushingiye ukuntu Hezekiya yabigenje nawe tubanye imyanda mu mitima yacu turajugunye amatabaza twajimije tuge turayakije mu izina rya Yesu mwami Yesu duciye bugufi tuguhatsweho duciye bugufi dukoze amasezerano nawe mwami kuza utuyobore uyobore ubugingo bwacu kandi imitima yacu ari n'usengero zawe mwami Yesu turasabye kugira ngo ubuze ufate umwanya wa mbere mwami ibidatunganye byose bisohoke wowe ufate umwanya wa mbere wicare mu bugingo bwa buri wese wumve ijambo ryawe muri aka kanya turashaka gukora nka Hezekiya turashaka ibintu biba bishyashya turashaka amasezerano mashya turashaka ko Imana yongera kuba Imana muri twebwe turashaka ko ibintu biba bishyashya Imana ikagira ijambo mu bugingo bwacu Imana igategeka Imana ikagira igafata kontorore y'imitima yacu mwami Yesu tuguhaye ikaze mu mitima yacu abumva ijambo ryawe bose mwami twese dushyize hamwe dufatanya kugira ngo tukubwire ngo mwami ngwino wejwe mu bugingo bwa buri wese kandi utegeke byabajya mu izina rya Yesu amen.